Ibyo byo mucyaro na mateka yashize sheri turi muri Kigali urikumva urakora umeze neza nangije ejo bundi nzabona amafaranga nkore hashya kwe cyumva yuko nabyo byo byaraye teta jureka kwangiza sibyo ikigali cyumenya ko iki mucyaro ho wendana nabyo mvuna nabimenye kuko buri uri byo mu rutoki ugatema igitoki ukajyuga kugirwa kura mateka gakuri bijo ariko hano ikintu cyose kiragurwa sibyo niba wumva utanabirya njyewe nabishyushya nkabirya kuko nza agaciro kabyo nzi uburyo amafaranga avuna noneho urafata ibiryo byaraye bizima bitanapfuye ukabishyira hano mu ngarani sundiri seri yuko bitanapfuye nibizima ndabizi nibizima reka mbere yuko njye kwitegura njye mu kazi naciye hano reka nanjye kubimena nari kubishobora impamvu nabirekeho nuko nzi ko nari kubishyushya ukabirya warangiza nase ntabwo nari koze amasahani Je na kujya cyo cyo. Umwe abuze sirori ubishyiramo ukabibika ukareka kumena ibiryo. Okay, ugatekereza iki bintu uri gutekereza mu mutwe wawe? Ari byo nange mbandi gutekereza. Niba utekereje ibintu bikora cyangwa ubimbwira reka kubitekereza ngo mve ko nange ibyo ndi gutekereza. Nimba nange ibiryo byaraye nkabatsi kugiye kwazi byaribwa nande hano. Usundu ubona wanga. Nabo ndi kugira byose kubera urwango, mbagirango wige life uko iyi Kigali uko imeze. Nsereka manze mwese. Niba utanyanga noneho ibyo ngibyo nibyo biguha uburenganzira bwo kubyuka umvugira hejuru utekereza ko uri kumvugira hejuru mu gitondo saa moya uraza umeze ute ibyo byose reka tubyihorere hanyuma ya interview y'akazi yagenze gute ngiye mva reka nkubwire twumvikane nubwo se ndi umwana umuntu nari namuhaye ne namwizeye reka manze musobanurire pe bari banakamaye ibyana yanjye ko nari nanatsinze ariko ntabwo nafata amashuri yanjye uri kumva nahantu avuye n'ubuzima ngiye nifuza kubamo ngiye gukora akazi k'2007 uzabaze sinakora akazi k'2007 baguhaye akazi k'2007 urakanga uri umutangiza ariyo mafaranga ugiye kugutangiza muze 2007 nakuramye usikandigura ngahe wambaye kuzi uzi ko nyine natangire ku 2030 nze Kigali cyari kera ubu rero 2007 nta kintu byamara sinabikorera mbabarira we hanyuma se ntacyo wabimaze hano wishyura inzu arwo mwishyuza inzu hari ubwo haha harugo wishyura mara kunyurira nabo ndi kugucyura ndi kukubwiza ukuri ariko ubu ngiye ngo nta kintu byakumara hano hano iwanyu atanarenze ah ibise wari wari ubifite wewe wari ubifitera niyo mpamvu rero ugomba gutangira ku kintu gito iyo ushaka kuba umuntu urenze utangira ku kintu gito kandi ukagikunda ndi kwa ngona tangira ku 2030 reba aho ngeze naye ndakubwiye ngo uri kumva naye nca ku umuntu urenze uri kumva kandi ngomba gutangira ahantu harenze man iyo ugendana n'abantu bari chip uko rutuzi turi chip guma hasi ntabwo uje uzamuka ngiye nca kuzahera ku kazi karenze nkabona amafaranga hagashya tukabaho neza birenze ubu ngubu ako naga nakanyakeza ko kunyurira ngo mu rugo mwibutse ibyo mu cyaro ngo ibijumba twaryega ngo 2007 ngo arabitoragura ntabwo nabitoragura ariko nzakorera ayikubye inshuro yabitekerereze ya kera yo mu cyaro koko ubu uri kumva huziye uzatubona akazi k'2000 ngahe none heza uzi ko nabize ba kaminuza bawuze nako kazi ka 2007 uri kwitesha uri kuvuga ngo barakagwaye 2007 nta kintu byakumarira ubusuri gukorera ngahe hano cyangwa wicaranya ngahe kuryo uvuga ngo 2007 iri makeye ariko kuzi wagerageje ugakura mu mutwe ko waje Kigali umva njya ku kazi inama mama yangiriye zirahagije ndumva none wowe izawe ziri kune ya stress mbabarira uri kumva ntabwo nzongera kumena ibiryo ntabwo nzongera kugira iki kuko ngumye hano nakubwira nawe reke kumbyuka izisambwira gutyo sawa umunsi mwiza
baza. Sherimo n'ubutoki. Babwaraye mu masoro nibwo uvugira ngo umuntu yasigaje ibijya ngo kingo bagire. Ntago akumva sound yuko amazi ari kumeneka. Eh? Ariko nari wajye uhagacira ibintu byose koko. Ubu ntago wakiga kuntu ubwira umuntu. Erega naguze icyo nzaba ndikije ubundi kuryo uzumbwira uvugira ejo ntago wavugira hasi ukambwira message yawe ukusha kwita amazi yamenetse yego nibyo ndabyumva. Ariko reka nkubwire. Mani. Hano hari mu diaspora turi kuvugana kandi ejo bundi asangena hanze. Fatire nibiki byose uri kumbwira ngo meni ibiryo ngira iki nkaje nkoreza amadolari wa ukishyura nta kuntu wambwira neza nkubwira akantu kamwe utazi uko ejo hasa nkubwira akantu kamwe abanyarwanda baravuze ngo icyo uzaba ejo ugitegura kare none turabona nari kugitera uri ku ubutura tuzi tumenetse n'ukuri kuntu cyo ndi kuvugana n'umuzungu uwo muzungu wawe rero mu gihe ataragwa amafaranga wakagombye byibuze no kujera ayazaguha nta soni umuzungu yagushajije wagiye ibicu wagiye birere ngo umuzungu amazi ari kumeneka hano hanyuma se ngo bafatire y'amazi wayimuhereza akayishyura mujye atarakujyana noneho kwekise tayishyura wayi ngamugayishyura ngamugayishyura ayishyura umva nkubwira ikintu kimwe ugomba kumenya buri gatonya ngakamazi kameneka na amafaranga bari kubara iriya kontari ntago uyibona iriya bibari bayikaraga mara na amafaranga biri kubara niba urero ushaka ko tubana neza iga guha buri kintu cyose kiri hano agaciro umaze koga amazi y'ikigarubaye inzobe kakanyuri bagiwe umva ngiye kuzi ntaga yari y'amazi kumbwirira hejuru y'amazi ntaga yari y'amazi wa uje mu cyaro umuntu agenda agafata ikijerekani agatigaho Izi mpamvu ngomeze nkasa gutyo ntarava muri Kigali ngo nsubire mu cyaro nuko nzi guha agaciro buri kintu cyose rero nawe niba ushaka kuramba muri Kigali cyangwa ukarambana n'uwo muzungu wawe uzakujyana mukarambana iyo mugiye nuko ugomba guha agaciro buri kintu cyose ejo nakujyana agafite ayiya guhaye kabona ntabwo uri kuyamanaginga neza ukaspendinga mu bintu bidafite agaciro uzagaruka mu rero nkubwire madame aze tukubahane uri kumva tukubahane niba ari ubwo bufatire bwinjira hano ushaka ko tuzatugabana naribi ariko rero umva hejuru reke no kunza kuriza reke no kumena amatwi uri kunakariza umwanya okay right seriously fatire asizagize hano urakoze no kubyivugira nibyo narangiye kukubwira guhera uyu munsi buriya ubu taradihira agira ngo naguzi kudiha ubu tarabyinira agira ngo naguzi kubyina guhera uyu munsi fatire yose izinjira hano muri urugo kabone niye zaba ari ibishyumbu bya desi uzajya wishyurijana nanjye nishyurijana kabone niya bazaba ririnda zirigijana uzajya wishyura senkane nanjye nishyura senkane nibwo uzamenya amafaranga uko avuna nasoni ese ubona ndi kubwira gutya da ubona ngiye mu byara wawe ndi kukwanga cyangwa mba ndi kukwigisha uko ubuzima bumera ikibazo cyawe ntabyo urwango ngiye navuga urafata ibintu byose ishwi do nguri umukobwa reba David dobo reba ahantu nabisize niho mbisanze wiriwe mu rugo ni muri telefone gusa ese ubire ko maze mubaze ntarakara umwana w'umukobwa Ngende umukozi hano wo gutera ibintu byose nkabiterika ku murongo uramemba uretse inyuro sinabivuze mu gitondo wasize unutse iki none uragarutse urongeye magareze hejo ngo ninda yankira ibintu ku murongo ugasubwe ngo bajya kugiye gutera ibintu ari uwamagaze hejo yaba uri umukobwa muzima wumva wagashyize ibintu ku murongo ntutume tuvugana nabe mu gitondo ntitwapfuye kumena ibiryo ubundi se uri mu rwego ko nsanga amazi ari kumeneka ubusore umwana wo kwirwa nzajya mara nigisha ngo kora iki umwana w'urugo wowe uje ukabikora wabiki hanyuma nzajya nze no gufunga amazi uri kumena nze menye nguri kumena ibiryo reka nibi byo gushyira ibintu ku murongo datubyihorere basita no ku bintu uri kwangiriza hano ntabwo birwa banze na fakture hano ureba uzi ko umuntu aba ari gukorera amafaranga ibi hari umuntu uvunikira 500 munsi wose yajya buze ari bugure mu bijumba byo kurya ese wowe uravuga narwo uruhuka wagiye ukara
ukajya mu nzu ukaruhuka ndekaho ari kumenye ko fatire yose izaza muri urugo ni pasu pasu 50 50 nta bintu by'imiteko bona ihaze kana yumvise sanga wayumvise uzabasha no kwisubiramo sha ari kargos hara ntikavuye ejo bundi mu cyare ejo bundi mu minsi gahishize hakoreye ikintu kari kunyina ku mubyimba buretse sha Nacyumara Cyakoze sagira neza n'uri kwimana Cyese kuri guseka Nasuri mu Nese nta korogate yuziri mu nzu. Kumva no kurwana niyo ngiyo. Iyi se nirimo. Irimo mbere ukanda kanda reka byanze. Shava muri iyo miteto mwana nyambo. Byarakomeye. Wow. Ugomba gukoresha iriya ningi yabanje gushiramo. Cyakuzize na kubeshya mfaga. Ngo se nta cyuma wandebera hari mu gikoni ngo nzaniye mate muremo korogate. Seriously? Wow. Kuzi ni ukuri kw'Imana noneho uri no kunera nubwo noneho uri kubyumva neza biranandenze ubuzima nkubwira uri kubona agaciro k'ibintu kugeza aho ufata ku rugato ushaka gufata icyuma ngo uyikate neza ubu ni wowe bros kandi mu nzu warindi bivuze ngo noneho uri kumenya agaciro k'ibintu Wow. Ngashanya mba amafaranga yarabuze. Amafaranga yarabuze. Ese ninyi sesagura nkajya gufata iriya ningi itarashyamo mbona ndi buyikoreshe umunsi n'ejo. Ubwo bizagenda bite? Ege ikuro gategura igihumbi mwana. Wow. Uno reba ubugiye kuba muri Kigali ishoboje. Nakubwiraga ntago ari umutima mubi nashakaga ko wiga ukamenya Kigali ko ibayo ukamenya ko ibintu byose twe tumenyere ko dufate za korogate bapapa baguze tukarya ibiryo twatemye mu rutoki cyangwa se bahashye tutaza agaciro kabyo ubu rero noneho wabimenye neza ko ibintu byose bifite agaciro ubwuzi noneho kugira ngo umbone 10,000 kuntu mba nakoze icyo cyabize numva navunitse bikaze najyanga nayahahisha akabarashize nanahashye n'ibintu byose dukeneye hano mu rugo cyane niko Kigali meze nuko ubona igihumbi uba wihirinze ariko ugashaka ikintu ariko kumarire ukakibura neza anyway urabizi ko fagitire ubushize n'igihe wayishyuye so bazanye fagitire rero y'amazi Ibihumbi 28,960 Ya. Sisi nawe kuzana amatariki ageze urabona aya mafaranga ndi buyakure kuko. Okay, cyakoze uko akumaze iminsi warisubiyeho uza agaciro k'amafaranga. Ntabwo nyakwishyurira yose ariko ndagufasha. Bongira yuri bubone ndagufasha. Ariko uzayanyishyura. Ntakibazo urakoze aho kugira badufungire. Ngende ndewe mfite kuri telefone nyakoreze wongereho nta kibazo wishyure yego so reka rero njye mu kazi nawe brose vuba witegura ujye mu kazi udakererwa dore na akazi ni amasaha iyo ukererewe barakwirukana cyangwa bakagukata amafaranga urabizi nako se ni ukuri kandi nongeye kugusaba imbabazi mbikwiye ku mutima ukuntu nakwitwaye sisi nta kibazo kandi abizi ndagukunda ntugire ikibazo byarakemutse kandi nta mutima mubi nari mfite koze yego ndagukunda mwenda ukunda sheri